Tubahaye ikaze mwese mukomeje gukurikira BTN TV. Uyu ni umwanya w'ikiganiro menya guteka, ikiganiro mugezweho nanjye umufasha Fabiola, aho twigira byinshi bitandukanye ariko cyane cyane twiga guteka, tukiga gutegura icyo kunywa ndetse tukiga no kuba twategura aho dushobora kuba twafatira yaba icyo kurya cyangwa si icyo kunywa. Uyu munsi rero turi muri Risede Ruhango Ikirezi, aho tugiye kwakira chef akadusobanurira ibyo yaduteguriye kuri uyu munsi. Nimujye kure ya televiziyo zanyu. Hanyuma chef, bite? Safa. Meze neza? Bien, bien. Uyu munsi se tugiye gutegura iki? Uno munsi tubafitiye agashya, tubafitiye kubategurira umugati urimo imineke. Oh yes, usubaho. Cyane, cyane, nibyo bintu tugiye kubereka. Chef, umugati urabukomeye, uraba woroshye, biraba bimeze bite? Ubundi mu gikoni habamo udushya, niyo mpamvu babyita ngo culinary art. Art ni udushya, ni uguhanga udushya. Yego. Aha, hanyuma urumva ukimara kuvuga ngo ni umugati urimo imineke, ni ukuvuga ngo imineke iraza mu bintu turi bukoreshe. Of course, dufite imineke, abarimo kutureba bakurikiye televiziyo, barimo kuyibona mu dufite turi bukoreshe imineke yacu ihiye neza rwose. Aha, usibye imineke ni ibiki bindi tugiye gukoresha? Ibindi dufite, dufite amagi, dufite ifarini, dufite isukari, dufite amavuta, dufite brebage, dufite baking powder, yingi yitwa chapamandazi, dufite ndetse n'umunyu turi buze gukoresha. Amazi turi bushyiremo? Rekareka. Yeno no mwimerere ndakurahije. Aha, hanyuma biraza kudusaba iki? Ese turabivanga n'intoki? Ese hari ibindi bikoresho turi bwifashishe bimeze bite? Bo, murakoze cyane. Muri patisserie ubundi tugira imashini zidufasha gukora ibintu byacu neza, kandi niyo tutanazifite izo mashini dushobora gukoresha intoki zacu, ariko muri iki kigo cyacu dufite imashini, birumvikana. Risede Ruhango Ikirezi mufite imashini, hanyuma tugiye kubivanga cyangwa se biraza kuvangirwa mu imashini, nguhaye ikaze ubuno twatangiye. Urakoze cyane Fabiola, nanjye ndagira ngo nguhe impano. Ngiye kuguha impano. Izi impano wazibonye, wowe uzajya usoma. Ariko chef, uyu munsi noneho adufitiye udushya. Ndabona banana. Banana ni imineke? Yego. Ni imineke. Hirya hari imibare ingahe? 160 gram. Uzi impamvu ibyo ngibyo nabikoze? Ni ukubera yuko mu bigendanye na peteseri, ikintu cyiswe gupima ni ikintu cy'ingenzi cyane. Iyo wibeshye gatoya, ibintu byawe birapfa. Ubwo ni ukuvuga ngo dufite imineke amagarama 460. Dufite umunzani rero dukoresha muri patisserie. Umunzani wacu turabanza tuwuregere. Hari on na off. Abadukurikiye hari on na off, urakandaho kuko washyizeho kano kantu kagomba kuregerwa. Yego. Ushobora uhita ukanda kuri hano asigaye noneho bikajya kuri zero. Yego. Twamaze kubona ku gapapuro naguhaye ko hariho amagarama 460. Tugiye gupima imineke. Tugiye gupima imineke. Imineke yacu tugomba kuyitonora. Yego. Turayitonora. Iryoshye. Iranahumura. Agiye kuyirya. Eh, cyane. Iraryoshye. Noneho mu mugati. Undi no mugati ni special. No mureke upimye amagarama angahe? 88. 88. Yego. Ngo turashyiraho ni. Turashyiramo. Turashyiraho undi. Ufashe. Wamfashe. Fashe. Bibaye 170. Yego. Imineke iraryoshye. Ushobora kurya wibagiwe ko ugiye kuwukoresha mu migati. Cyane. Ngana 57. Urabona yuko imineke yacu iruzuye. Yego, iruzuye. Urabibona? Asigaye noneho rero ikintu tuhita dukora akakurikiyeho kitwa Vegetable oil. Hariho amagarama angahe? 110. Vegetable oil turakoresha yangahe? Yego. Vegetable oil. Umuntu abaye adafite amavuta ameze nk'aya afite bwa buto busanzwe bajya gukoresha. Kuko ushobora kubukoresha nta kibazo rwose. Yes, thank you. Noneho ugapima. Ugapima amagarama? 110. 110 ugapima witonze. Yego. Kuko iyo urengeje bihita biba bibi nyine birapfa. Yego. Pima gahoro.
jana na chumi, ubu imaze kuba jana na kabiri, jana gatandatu, jana karindwi, kwigengesera, jana n'icyenda, harabura, hari igihe umuntu yahita abireka gutya akahita agenda agashyiramo. Deja iyo ukoze umugati wawe urapfa. Yego. Bigomba guhura n'ijana na cumi. N'ijana na cumi. Wow. Urabona ko bisa bihura. Yego. Noneho igikurikiyeho? Hakurikiyeho bata. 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 Bata turakoresha. Urabona noneho ko duhinduye igikoresho. Tugomba kongera tukaregera. Turakoresha bata. Harimo zero. Ubu harimo zero. Bata turakoresha grame ijana na mirongo ine. Ijana na mirongo ine. Hai warize. Ble bon. Narize ndaruha. Warize uraruha. Ariko uziga n'igikoni deja. Oya bu nta kimenye tayari. Menya guteka ikintu ibereyeho ni ukugira ngo njyewe nimbyige abadukurikiye bose bige guteka. Mbese ikiganiro cyazigiye. Ubundi tuba tugomba gukunda guteka kuko umwuga wo guteka umuntu arinda apfa agikenera kurya. Cyane. Cyane rwose nibyo. Na magarama? Ijana na mirongo ine. Ijana na mirongo ine. Mirongo inani na rimwe. Urabona hariho mirongo inani na rimwe. Abantu benshi mbona bakoresha gant. Ese gant ntabwo zishobora gutuma ahubwo hajyaho umwanda ku bintu by'ubutaka. Ntabwo ahubwo zituma umwanda uba wagiye ku ntoki utagera ku byo turimo gutegura. Yego. Urabona ko bibaye ijana na makumyabiri na gatandatu kandi dukenera ijana na mirongo ine. Ijana na gramu cumi n'enye. Urabona harenzeho imwe. Harabura e. Harenzeho imwe tugomba kuyikuraho. Kuyikuraho. Haraburaho rimwe. Wow. Byuzuye. Urabona yuko byuzuye. Noneho ibi ngibi tumaze kubibona. Yego. Uzibanga. Abadukurikiye mugomba kumenya yuko ibintu byoroshye bivangirwa hamwe. Yego. Ubu dufite imineke, umuneke wacu ni soft. Dufite amavuta ari ya cooking oil cyangwa se amavuta yangaga dukoresha ari liquide. Dufite na bureba. Noneho tugiye kubanza tubikubite igihe turimo gupima ibindi. Turakoresha ino machine. Reka kanywe na yuko imashini yacu twayifunguye. Noneho nawe ugiye kumfasha ushyiremo. Ho, ibyo byoroshye. Byose ndundemo. Rundamo. Breban cyangwa se margarine. Yego. N'amavuta. Amavuta. Rwose biroroshye. Shefu, urumva ibintu byananira? Ntabwo byakunanira ibi ngibi. Imineke ntabwo turi buyimanyure. Oya, urashyiramo kuko ino mashini icyo kintu ishinzwe irahita ibikubita nta kibazo. Yego. Kuko byoroshye cyane byose ntacyo na kimwe kirimo gikomeye. Nibundi niyo process ya mbere cyangwa se nibwo buryo bwa mbere tugomba kubanza gukoresha. Asigaye noneho tugomba kuhita gufunga. Imashini yacu tumaze kuyifunga ubundi tukatsa tugakorera kuri medium cyangwa se umuvuduko uhagije ugereranyije. Umuvuduko ugereranyije. Tukareka kabikubita. Aha, hanyuma ngize ikibazo. Hari umuntu udukurikiye ariko mu by'ukuri ari mu rugo adafite imashini nk'iyi. Ese yakoresha iki mu kuvanga ibi bintu? Ni ibintu byoroshye cyane nk'uko natangiye mbibabwira. Hari igihe uba udafite zino mashini kuko iyi mashini irahenda nko kwa bibi ntabwo bashobora kubibona. Ushobora gukoresha umutozo. Umutozo wawe ukawukubita gusa ubanza ugafata umuneke ukabanza ukasa nk'aho umasha cyangwa se uwusya gatoya ukonda. Asigaye noneho ugakubitisha umutozo ibintu bigenda neza. Bigafata iminota ingahe shefu? Ubu ngubu birafata iminota icumi. Iminota icumi. Tube tuvanga sasa ibindi. Dupima ibindi. Naguhaye utundi dupapuro. Wampaye udupapuro twinshi ubu noneho tugeze kuri caster sugar. Caster sugar ni Icyongereza. Yego. Caster sugar ni isukari y'umweru. Iyi ngiyi ni isukari y'umweru dukoresha muri patisserie kandi ino sukari ni nziza cyane kuko itandukanye na za sukari zindi z'umuhondo z'iki. Yego. Ziriya sukari baba bashyizemo n'ibindi biproduwi ariko iyi ngiyi ikiri natirere. Bivuze ariko ko ufite n'iy'umuhondo nta kibazo washyira. Kuko ushobora kuyikoresha ariko ibintu byiza twebwe dutegura dukoresha ino sukari iyi ngiyi nziza y'umweru. Ngo tugiye gupima
Grame 210. Grame 210. Rebe rutaza kurenza. Gache. Juzuye. Urabona bituzuye? Juzuye. Bisa byuzura. Aha, grame 210. Kindi? Tugeze kuri eggs. Eggs. Fita magi. Magi yacu turayafite. Naya. Turakoresha ane. Turakoresha magi ane. Yego. Majyane yacu tugomba kuyakubita asigaye none tukayashyira mu gakontainer. Turakoresha umweru n'umuhondo byose bifatanye. Uzigo kubita igise. Ndabizi. Angahakira ariko bita. Ako chef, ubana nazi guteka. Yewe uragerageza. Gusa uracyakeneye kwiga. Ndabizi cyane chef. Yego. Sibyambere. Uyu munsi ninjye wabatekeye ntibavuge ngo ni chef wabiteka. Ahubwo urimo kwiga urava hano unyishyuye. Urava hangaho unyishyuye. Ayiwe wanya ni uko wandushaga imbaraga. Nakubitaga gake. Yego. Ibyo ni irya gatatu. Nabura irindi rimwe. Nabura? Irindi rimwe. Irindi rimwe. Amagi ane dusabwa aruzuye. Aruzuye. Murakoze cyane. Turabanza tuyavange cyangwa turaba tubishyize ku ruhande kugira ngo ya mineke yacu n'amavuta byose bibanze byivange. Imashini urabona yo kurimo kubikubita. Yego. Akandi kantu dukeneye, amandazi dufite amagarama 20. Amagarama 20. Amagarama 20. Ni rero igomba kuba ingana n'imineke. Ngo tugiye gupima amagarama 460. Yego. Turapima. Murebere. Ndebere neza. Taza gupfa ukambwira ngo ntago nari nabirede. Oye, umunzani niki tumariye? Ntago ushobora gupfa. Yego. 290, 300, 400 byarenze. Maze kuba? 480 byarenze. 480. 470. 470. 600. Kuraho kabiri, oya. Nagura rimwe. 460 aruzuye. Aha, ubu ngubu dufite ibigera kuri 5. Amagi, umunyu, dufite umunyu, sukari, dufite sukari, dufite chapamandazi. Chapamandazi. Yego. Aha, ubu noneho nyuma yuko tubipimye ibi byose, hari nibindi twari twasizemo hariya byo bigeze hehe. Yego, urabona yuko ya mineke yacu amavuta yacu urabona yuko byamaze kwivanga ndetse imashini yacu yamaze kubikubita neza. Noneho tugiye gushyiramo iki isukari. Tubanze dushyiremo isukari, turagenda dushyiramo ikirimo kubikubita. Turashyiramo rimwe? Oya, ntabwo dushyiramo rimwe. Shyiramo gakeya kuko urabona ino mashini yacu bifite ahantu heza umuntu agomba kunyuza. Yihorera irafashe neza, irafashe neza rwose. Aha. Jahu ushyiremo neza. Turashyiramo. Yego. Twakoresheje kano kuko. Kakuko ni plastiki. Yego. Aka ngaka ntabwo ushobora kugatekesha mu gikoni. Oya. Ahubwo tugakoresha mu bintu bya patisserie cyangwa se ibintu bigendanye n'amafarini. Yego. Abantu benshi batinya ibintu bikozwe mu ifarini ngo bishobora kubatera indwara. Ari kibazo bitera ibintu bikoze mu ifarini. Bo, ntabwo ngiye byo ngivyo njya mbyemera yuko ibintu bikoze mu ifarini bitera indwara kuko yaba bitera indwara abantu benshi baba barapfuye. Kuko abantu benshi bakunda ibintu byo mu ifarini. Ahubwo ifarini buriya iradufasha cyane mu mubiri wacu. Okay, idufasha iki? Ifarini idufasha buriya yo uyayikoresheje ugira imbaraga. Kuko iyi ngiyi ni ifarini iba yakozwe mu ngano. Kandi ingano zituma umuntu agira imbaraga. Yego. Okay.
inama y'umunsi ku bantu bari gukurikira ikiganiro menya guteka inama y'umunsi inama y'umunsi icyo nababwira ariko mbere yuko mbabwira inama y'umunsi reka mbanze shyiremo hano magi nanababwira inama y'umunsi yego inama y'umunsi nuko nk'umuntu w'umusportif sportif ni umuntu ukunda sport byamubera byiza cyane agiye afata uno mugati kuko uno mugati uramufasha cyane kuko harimo imineke imineke ituma ashobora gukora sport igihe kirekire yego urakoze cyane chef ku nama y'umunsi uduhaye urabona yuko tumaze gushyiramo amagi ndetse n'isukari tugiye kurindira yongera ibikubite minota ingahe minota 5 minota 5 yego nibwo turi buze gushyiramo ibi bintu noneho dushyiramo ibi bintu bigenze gute biko bikomeye uko ibi ngibi urabona yuko ifarini irakomeye capamandazi irakomeye ndetse n'umuntu yego ntakuntu se twaba tubivangiye nk'ahantu hamwe ya birashoboka kuko ibi ngibi nta kibazo ushobora kubivanga yego tukabivangira hamwe tukaza kubishyira muri Ah, ubu noneho ya minota twari dutegereje irashize tujye gushyiramo bya bintu byacu bikomeye. Yego, tugikubunga ubu hano harimo ifarini, harimo capamandazi, ndetse harimo n'umunyu. Noneho tugiye kubishyiramo turongera tunyuze hahandi. Ntabwo kwiriye gufungura kuko dufunguye speed cyangwa se umuvuduko imashini yacu iriho ntabwo wakongera kuba wa wundi yego ese chef biraza kuba bikomeye biraza kuba byoroshye biraza kuba bimeze gute igikonda cyacu ntabwo kiba gikomeye nta nubwo kiba cyoroshye kiraba kiri mu rugero yego aku bufashe vitamine imineke amagi iyo mpamvu nakubwiye hano harimo ibitunga umubiri harimo ibirinda indwara harimo intungamubiri nyinshi pe kandi burya uburyo umuntu agaragara uko yariye wari ubizi uriye neza ubundi ugaragara neza abantu benshi bajya bavuga ngo iyo wambaye neza ugaragara neza ariko ushobora kwambara ibihenze nurye neza ntugaragare neza hanyuma umugati abantu benshi bakunze kuwufata mu gitondo uyu mugati urimo imineke urumva n'umwihariko wawo wo ufatwa ryari uyu mugati ushobora kuwufata mu gitondo nk'uko ubivuze ukawunywesha icyayi cyangwa se inshyushyu asigaye noneho kubera iki rero ugomba kuwufata mu gitondo uyu mugati nakubwiye yuko urimo intungamubiri nyinshi buriya umuntu yawufashe mu gitondo yirirwa ameze neza nta no gucika intege kubera imineke ibirimo umuntu yirirwa afite imbaraga Si uguteka gusa twagiye tumenya akamaro k'ibyo turi gukoresha ubundi bajya bavuga yuko umutetsi ni n'umujyanama mwiza cyane nyuma yo gutegereza iminota nizere ko ubungubu noneho byamaze kuboneka yego iminota yarangiye iminota icumi urabona yuko igikonda cyacu nk'uko wabivugaga urabona ntabwo cyoroshye nta nubwo kigenze gute gikomeye kiri muri moyenne hakurikiyeho iki ubu rero ikintu gikurikiyeho ni uko tugiye kugikuramo asigaye naho tukagishyira muri aka kantu angaka nako twokereza umugati wa mugati bita penkupe nimba uwuzi niho umuntu awokereza turabanza dukupe ibintu bya elektroniki ugomba kubikoresha neza cyangwa se bino bintu by'ikoranabuhanga ubanza gukupa asigaye noneho ukazamura ubona igipondo cyacu ko cyabaye uri uka kuko twakoresheje yego kandi ka plastike niko kadufasha kumanura bino bintu yego igipondo ndabona gifitemo ibara ry'umuhondo yego ibara ry'umuhondo ngo ni ya magi twashyizemo yego farini nayo byivanze biba gutyo n'imineke n'imineke wari wabyibagiwe ntabwo nabyibagiwe ariko ntabwo nari ndi kubyibuka neza ntabwo wari mubyibuka neza ntabwo nabyibagiwe ariko sinari ndi kubyibuka neza yego hasigaye tugakuramo n'aka ngaka kadufasha kuyikubita yego tukayimaramo umugati wacu uri kugenda ugana ku musozo cyane
ariko twibuke no mugati tuwokereza mu ifuru yego sibyo no mugati tuwokereza mu ifuru igihe rero turimo gukora cyangwa se turimo guponda tugomba ya furu kuba twayishyuhije icyo bita gushyushya mbere kugira ngo umugati wacu uze kuza ujyamo ifuru yacu yashyushye itegeko tugomba kumenya umuntu ushaka kuba umu specialiste kuri ibi bintu yego uyu umugati wacu tugomba gushyushya ifuru kuri degree 170 kandi tukaba ari nazo kokerezaho yewe 170 hari ikindi kibazo wigize kumbaza umbaza ngo ko abantu benshi batinya ibintu by'amafarini ibintu by'amafarini reka nkubwire buriya umuntu buri kiryo cyose uramutse ufashe byinshi yego bishobora kukugiraho ingaruka ayanga iyi rero ibintu by'amafarini nge nagushishikariza kuzajya ufata ibintu biri mu rugero bitagomba kukugiraho ingaruka ku mubiri nurengere nina ari akenshi ujyusanga abantu bakoze igipondo nka gutya akabanza gushyira ku zuba ngo bibyimbe akabanza gushyira ku zuba ibyo bintu ni ibintu biri traditionnel ariko ubundi dukoresha icyo bita puffer imashini dufasha kuzamura ariko ibanga noneho ry'uyu mugati wacu ntabwo biri buze kudusaba kuzamura ahubwo turahita dushyira Mifuru. Biraza no kubyimba? Oh, cyane rwose. Yego. Tugomba gukuramo. Ka kantu zero nakubwiye. Kugira ngo umugati wacu uze kuvamo neza, tugomba kubanza kusigaho amavuta cyangwa se bureba. Tugakoresha bureba, tuba dufite uburoso. Ubu buroso nibwo dukoresha. Yego. Turabanza dusigeho. Kumande. Kumande ndetse no hasi ariko nabwo dushyiramo ibivuta byinshi. Yego. Ereke abadukurikiye. Nukuvuga ngo ni ibituma udashirira. Yes, bituma udafatamo igihe tugiye kukuramo kandi binagufasha kudashirira. Byatangiye guhumura. Uravuga utari wa urya? Babyahumuye imbere. Byivanze kweri nta kintu na kimwe wabona nyine kitivanze n'ikindi yego urabona yuko aya mavuta yacu yamaze kugeramo ubona no tugiye gushyiramo cya gipondo cyacu yego tugiye kugishyiramo umuntu ukora mu gikoni cyangwa se ukunda igikoni igikoni bisaba gukora cyane kandi uri vigera cyangwa se ukurikiye udahuze mu mutima tugomba rero gushyiramo gake gake ariko binihuta ubwo gake gake ndimo kuvuga nuko umuntu atagomba kubidumburamo cyane kandi business nk'umuntu wikorera ikintu kiswe hari ibyo bita mu cyongereza waste cyangwa se wasting ibintu nk'ubu ngubu ugasanga umuntu ahise arekeramo nk'iki gipondo iki gihe rero ubuhombeje nyiri boss kuko business nta kindi kintu ibibereyeho ni ukubona profit urabona yuko byashizemo hasigaye aho twokereza hacu tugasa nk'abazunguza kugira ngo igipondo cyacu gikwiremo urabona yuko birabujijwe kuzuza aka gatroye cyangwa se akangaka twokerezamo kubera yuko uyu mugati cyangwa bino bintu by'ifarini birazamuka bizamutse rero cyuzuye byarenga bikameneka ikindi kintu gikurikiyeho nuko tugiye gushyira mu ifuru murakoze cyane noneho tugiye kujyana ku ifuru ifuru yacu iri ku 170 kandi icanye hejuru no hasi turafungura asigaye duterekemo kaga tray kacu
twongere dufunge ibanga rikomeye nuko bibujijwe cyane gufungura ifuru igihe urimo kotsa cyangwa se igihe urimo kotsa ibintu bigendanye n'amafarini birabujijwe gufungura cyane kuko iyo ufunguye cyane bituma ibyo wokeje bipfa Murabona ko umugati wacu meze neza cyane reka mbabwire ngo namwe aho muri mu rugo cyangwa se ushaka gukora business wakurikiza inzira zose twaciyemo na ukikorera umugati urimo imineke reka mbashimiye mwese twabanye mu kiganiro kiganiro nakagaruka nibiri wa gatandatu saa 5 z'amanywa hamwe nanjye umufasha Fabiola mugira ibihe byiza